Kuri ibyo bihuha bimaze bikwirakwizwa bivuga yuko leta y'u Burundi iriko ikora, ishaka gukora jenoside, ishaka gukora ubwicanyi, ahubwo ababivuga nibo babiteguye. Kuba bavuga leta y'u Burundi ni ukubera ko yababujije kugera ku cyo bifuzaga kugeraho. Leta yacu ya Kongo. Twe twari tuje kubonana n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi, akaba n'umukuru wa Union Africaine, tuje gushimira igihugu cy'u Burundi ku gikorwa cyiza cyabashije gukora mu gihugu cyacu, ariko cyane cyane mu ngwano zagiye ziba mu karere tuvukamwo twebwe nk'ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge. Tukaba twari tuje gushimira leta y'u Burundi hamwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri ku ntambwe ikomeye babashije gufata, kurengera ubuzima bwari mu kaga, bitewe n'intambara igihugu cyacu kiriko gicamwo zatewe n'igihugu cy'u Rwanda, kandi gikora cyitwaza izina ryacu ry'Abanyamurenge, ndetse rimwe n'izina ry'Abatutsi mu karere. Tukaba twari tuje gushimira leta y'u Burundi mu by'ukuri ko turekonesa, tuzi neza y'igihugu cy'u Burundi babashe gukora, kandi bakibandanije no gukora. Tukaba twari tuzanywe no gutanga iryo shimwe riri ku mitima ya benshi ariko batabasha kugaragaza. Tukaba twishimiye kubonana nawe. Umubonano wacu nawe mu by'ukuri wari uw'ingirakamaro, kwari gushitsa iryo shimwe. Ikindi no gusaba ko n'ubundi babasha gukomeza gutwerera amahoro mu karere tuvukamo. Tukaba twishimiye kubonana nawe. Icyo nicyo cyari kituzanye, kugira ngo tubashe kumugaragariza ibiri ku mitima yacu, ibiri ku mitima cyane cyane y'Abanyamurenge, baba bari hano mu gihugu cyangwa se muri iki gihugu cy'u Burundi, abari mu gihugu cya Congo, n'aho duherereye natwe mu gihugu cya Amerika n'ahandi hose hatandukanye. Turarekonesa byimazeyo iyo nkunga, ubwo bufasha, iyo neza y'u Burundi babashije gukora ku bwoko bwacu. Nicyo twari tuje kumugaragariza. Kuri ibyo bihuha bimaze bikwirakwizwa bivuga yuko leta y'u Burundi iriko ikora, ishaka gukora jenoside, ishaka gukora ubwicanyi, ahubwo ababivuga nibo babiteguye kandi bagiye babishyira mu ngiro. Ni kenshi leta y'u Rwanda yashoye ubwicanyi mu gihugu cyacu, ariko iyo itegura ubwicanyi itegura n'abo izabushiraho, izabutwerera. Rero kuba bavuga leta y'u Burundi ni ukubera ko yababujije kugera ku cyo bifuzaga kugeraho. Ntaco na kimwe dushinja leta y'u Burundi. Turekonesa ineza yabo, amahoro uno munsi igihugu kiriko gihumeka, cyangwa aho bayoboye ubwoko bwacu buriko buhumeka, tuyakesha leta y'u Burundi hamwe na leta yacu. Rero ubwo bwicanyi ntabwo tuzi buvugwa yuko niho tuvuka, kandi ntitwubwirwa n'u Rwanda yuko u Rwanda sibwo ruzi ibibera iwacu kuruta aho tuvuka twebwe. Kandi si bo botugirira imbabazi zo gutabaza ngo baradutabarize. Twe twenyine dufite akantu dushobora gutabaza. Tuhafite ababyeyi, nta Munyarwanda uri hariya, hari Abanyamurenge. Twishoboreye kuba twavuga. Rero nta bwicanyi bukorwa na leta y'u Burundi, ahubwo ni ineza. Bakaba barakomye mu nkokora ibikorwa bibi n'ubwicanyi u Rwanda rwashoye hariya, kubasha kutagera mu byo nk'uko babiteganyaga. Yego barishe, ariko none ntibaturangije. Rero leta y'u Burundi yabashije kuturengera, n'uyu munsi amahoro turiko duhumeka turayakesha leta y'u Burundi hamwe na leta yacu ya Kongo.